Umva nkubwire, n'undi munsi ujye undeba unini. What is love? Umva rwose, kwiga amasomo y'uyu munsi ndimo ndumva nazi amasomo y'uyu munsi. Muri kumva ameze, tugiye kwiga Icyongereza. Wapi mani, nta n'Icyongereza ndi kumva kitangiye. Gusubira ibindi ibintu wakoze ntabwo ari byo. Kurwana n'uwawe umujama wanyu. Umva, nanjye narabyumvise we. Simere yanjye, Imana uri mwiza, ntabwo abari abahungu bamukunda, ntabwo ukwiye kurwanira umujinya. Umva, ukajya kurwana, bro. Uramureka Ntabwo ukamwereka ko ukwiye kurwanira umuhungu, mani. Umva, umukobwa usa nkawe, no ufite nka batanu. Oya, uriya mukobwa barwanira mu misozi. Igihe umbwire nawe. No kujya kurwana ukanara. Umukobwa urebe ukuntu ari competitor, n'ukuntu ari competitor wawe. Sinzi, sinzi, buriya tuba twabuze icyo tukubwira. N'abatari n'abose bari Umukobwa usa nkawe. Benshi bakunda abana aho kugira ngo urwanire umuntu nyine, ntibizongere, sibyo? Ntibizongere. Ukajya no kumwirukaho umubaririza. Ukambwira niba ari uwawe, ni uwawe, mani. None se Prame, Kara. Harya wambwiye ngo ukunda gusenga? Yego. Rero muri kino kigo uzahorana byinshi byinshi biruhije nyine, abana baha ntabwo bakunda gusenga bene na gato. Nsha nabibonye, bamfashe nabi nkihagera, ni ibintu bikomeye pe. Birumvikana, nanjye byambayeho nyiza, gusa nyine ibintu byo Ujye umureka. Bame naza ntabwo bakunda kandi kari agakobwa mani. Agaruka, nagaruka azamwereka Ntabwo ikintu yagaruka. ukeneye. Ari twikibanda kuri uyu wenyine. Wowe bite ufite umuhungu w'abandi? Uramubujije iki? Urushyi n'amazi. Wajya Uri muri aho ubwo yagiye kumurwanira namukubita, ariko burya uriya musore ntabwo ajya yumva, nicyo kibazo cye. Naramubwiye Kimura mu byagenze. Umubwire, Mana yanjye, si ubwo mubihereye, nyamara naho mbihera. Umva, nari mfite ukuntu si twari turi kumwe. Yego, twari turi kumwe, ariko Afite nyine ibintu ukuntu- ukoze ntabwo ari byiza. Afite ukuntu anyihindutse, twari turi kumwe. Ntabwo ari fresh, ariko ni Urushyi n'amazi. Oya, ntabwo ari mwiza. Ntabwo amwiza, afite ukuntu. Ntabwo ari mwiza, ni mubi mani, ku buryo yamukubita. Wamukubise urushyi ndakumva ndi muri class. Ariko yari yamwishinze. Mumbabarire, mumbabarire. Yanditse n'urupapuro, yanditse Umva, gutya. byaramurenze bishyira no Oya, kuva. dusomeye, yanditse Yaranditse ngo "Roxana, I love you." Byose byose aha ngaha ndasenga gusa, nta sinzi, Mana yanjye. Ese nabifashwamo n'iki? Kwanga nta kintu kimwe nabona cyamfasha, biragoye Oya. pe. Oya, iyi minsi nyine tugira iminsi y'amasengesho, ugiye uza nyine tugasenga, biraguhuza nyine, bituma utabitekerezaho cyane. Ku wa gatatu, ku wa gatanu no ku cyumweru turasenga. Mana we, ngiye gusenga cyane ko nta wundi muntu ufite wanyobora uretse Imana gusa. Aramaze, aramaze. Aragukunda. Aramaze. Azayakunda bashiki be. Ntacyo bitwaye. Mwagiye mbese mugakunda, ariko tukumva mwamugiriye impuhwe. Ariko twakugira inama utazaza kwicuza. Ibyo wicuza ariko. Wowe. Ugire nabi umukubise urushyi. Bakanagukubita urushyi. None se nyina ajya kwiteretera? Ariko ntabwo bivuze ko yabuze kwiteretera, yaraje kugusura nubwo wari uteye. Umuntu muvuganye bwa kangahe gusa umukubita urushyi? Oya, none se kwanza mubwire, naramubwiye ubwa mbere, ubwa kabiri biramurenga. Umwanya wo kumureka. Ntabwo nigeze kumwanya ageze akansara ngahita mani, niyo wasanga ndi no muri lift yaza akambwira ati: "Mva nkubwire, ni ahantu utajya amagana." Ese wagiye umwumva? Jya Umuntu araje ufashe urupapuro rukweretse nk'aho ari kwamamaza. Oya. Wamukorera. Ntabwo nzamwumva none. Manika mubwire neza wakoze amakosa. Cya giti cyo kiratwishe, kiratwishe. Umva, mumereze amakaye yanjye aho ngaho nyine. Yafashe, ariko nta makosa, ntabwo ari byiza. Umva, mumbabarire, nta byo gusaba imbabazi pe. Ntabwo ari fresh. Mva nkubaze. Mani, ko uhora ukeye, usa neza, imisatsi wayikoresheje, uduherena twiza, udushanete duhenze, imipira ihenze n'inkweto nziza. Ese urabura iki? Ayo mafaranga se uyakura hehe? Nanone binyinjirira amana. Amafaranga ni ibintu bisanzwe, ahubwo wimbaza aho uyakura, kuko amafaranga byo ni ibisanzwe, ndayagira amana. Abandi bana. Wese None urabura se iki? reka nkubaze, wambwiye ikibazo cy'amatsiko njye nifitiye: amafaranga ugira uyakura hehe? Kubwiye winyinjirira. Wahandangiye se? Winyinjirira, ntabwo ari Wahandangiye se? ngombwa Basi. kumenya ahantu uyakura. Basi reka ngusabe akantu, basi wangurije 500. 500? Ndayaguha, nta kibazo, ariko uzayama ryari? Uzansubiza ryari? Man, ntabwo mbizi neza, nawe mfite akabazo, ariko nzayakwishyura 500 bazi. Tuyaguha ntabirenze, ndayaguha uza kuza kundeba nakufunga, ariko make sure ko uzayansubiza, make sure ko uzayansubiza njyewe. Mva, ni ukuri kw'Imana nzayakwishyura. Njye nawe. Ni ukuri kw'Imana. Mwarimu, mwabonye ibintu byabaye muri compound? Biriya ni ibiki ahubwo mubwisha? Wigarura mu mbabarizo, sinamubarize. Byagenze gute se? Ese mwarimu, uriya muhungu ntagira icyo mvugana nawe? Ese ntabwo mukundana? Ese nkundana nande? Byagenze gute? Byagenze gute? Ariko uzi ko munsetsa? Natubwire story mpamvu. Man, uriya musinga yaraje asangana hamwe na Muza na Tom. Wabibonye ibintu byabaye? Hamwe na Muna, hamwe na uriya, araza atangira kunyibwisha ngo arankunda boro mwiza. Fata n'urushyi. Namukubise, namukubise. Yanamusunitse, yanamusunitse, yaragiye kumutara Ese baravuga ngo nuwarya imbwa yarya inzu, njyewe uriya musore Nawe wakisha. Niyo wamwanga se wamwanga. Biriya bintu. Namaze kumva mu gihe se mwanditse. Kugira abantu bose byababaza. Iriya story yo mu kigo rero yabaye yasohoye Wabwiriwe iki noneho? Muceceke tuvugane, nshaka ko dukorana inama mwese. We, nshaka ko dukorana inama, muri kumva cyangwa? Guys, mwashize mu Guys, mbababwire rero, mbababwire, muri abanyeshuri bagenzi banjye, turi kumvikana neza, turi kumvikana neza. Urumva muri kuza muri ino minsi mukazana ibintu, nawe Diyama uri kugenda ukajya kunywa ibintu by'ibitabi, ninjye baza kubibaza nka shefu wanyu, urumvikana? Njye baza kubibaza ninjye ubayoboye, urumva? Ikintu nkeneye ni kimwe: ndashaka ngo ibyo bintu muri kunywa ngiye kujya mbasinicinga mbata. Mba twumvikane rero kwasi, mwarantoye ngo mbayobore, ntabwo ndi umuntu wo kuza mu gihe ntabwo ibibazo byanyu ari byo gusa. Oya, kweguzwa byo nabi, kuko namaze kujya mwumve twumvikane, mwumve twumvikane. Iri shuri ryamaze gufatwa n'ishuri ry'ibirayi. Muri no kuntera ibipapuro. Sasha, bite byawe? Ni byiza. Iyo nkubwiye ikintu ugikora wumva umeze ute? Eh? Non, tais-toi. Uyu mugoroba ntabwo nakubwiye ngo ubyuke mu gitondo uwo musatsi wawukuyeho? Nanjye ngo umusatsi pasiporo. Eh? Ariko namwe nta mwogosha muba mwazanye gusa. Ariko wigize iki? Wiyumva iki sha? Eh? Ishati byawe bidafuze. Wabuze isabune yo gufura? Eh? Uko ureshya niko n'ubugoryi bwawe bureshya. Eh? Ese ibintu haraje noneho ni ibiki? Ibintu ndi kumva muri iki kigo by'akavuyo kawe ngo ni abakobwa. Numva nta soni ufite. Tukwirukana aka kanya. Basi wavuze gake abantu batumva ibintu Uri by'abakobwa. kubwira ndivuga gake. Pole. Yewe ukubita weekend y'ibyumweru 3. Basi mfasha, ndakwinginze nuko. Ese musi kamubaza, wabuze iki kugira ngo ujye ku murongo nk'abandi bantu? Njye mba numva ndi ku murongo, sinzi ahantu bipfira pe. Nanjye mba numva ndi ku murongo. Reka iby'amasomo kuba uwa nyuma twarabimenyereye. Ntuse abakobwa bo urabashaka wiki? Ese umukobwa barambwiye ngo arankunda. Ese riri bimeze bite mwana? Meze neza wakina. Ese ukora ukuntu wabaye iki? Sha meze neza ntari ndi mu kigo aho ngaho ibyo bisanzwe. Ese wibariza ko mbona animateri yagiye, bya bintu byawe byo kwirirwa ugenda genda usohoka? Hakuze ko unsetsa. Ubundi uranze cyangwa nagutse? Mubona gutyo nyine ntabwo muzi neza. Animateri yagiye. Urasa ntabwo ahari. Uriya mwarimu ntabwo uri kumubona. Nawe se niwe ujya kureba? Nawe afite umubiri rega. Ntabwo kuko numva bose wahagurukiye. N'abahagurukira mfite kuba muri kino kigo bitandukanye nk'iby'abandi bantu bose. Igisabwa cyose uri kumva damusiga njye mfite kugikora. Ibyo kuruguza zumba zameze gute meze neza. Ukuntu ndeba nyine niko ndi. Ariko ibyo bintu uba ujyamo uzabyicuza one day. Njye nicuza nta shyari ryabyo pe, ahubwo nawe mfite gushaka uburyo mwinjirira neza umva nkamera nk'icyana cy'ikisi. Ahubwo ibyo bintu uriya mutica uzabyicuza umva. Hakurya mutica urabona atari n'ibogara ahubwo wowe. Reka reka nta shyari. Jya ukomeza muri ayo mandasi yawe, njye nkomeza nibereho uko nshaka. N'ubundi ngiye gusoza ntabwo wamenye buno buzima ugomba kubwenjoyinga. Ariko ubundi uriya mutica uramubona. Hakadamutse ubundi ufite imyaka ingahe ko numva umutwe wawe uzangeza kuki? Nzagera ku cyo nshaka nyine mbaho uko nshaka. None urumva ushaka iki? Nase njye nawe ubundi ubona tubayeho kimwe. Oya nta n'ibyo nshaka pe, ntabyo nshaka. Nta shyari ryabyo rero ngatuza. Mu gihe utabishoboye twe tubishoboye reka tubikore. Arambwiye ngo barugamba ngo Roxana arankunda, njyayo ahubwo niwe wateje akavuyo arankubita amenaho amazi kandi bari bambwiye ngo niwe unkunda. Bamusinga we, ibyo wigira, ibyo utekereza, ibyo wibwira byose natwe icyo gihe twakinyuzemo. Kankugire inama itarakana rero wa mwana, ibintu by'abakobwa bigendere kure. Uracyari muto, ukeneye ejo heza, ukeneye future nzima. Ariko ntutangiye kwishora mu bakobwa, wowe utangiye kwishora mu bakobwa urapfuye, nta migisha irimo. Fata ikayi usome, jya ku murongo ujya discipline. Uranyumva neza? Ngiye kubabarira ariko nizere ko guhera aka kanya ugiye kujya ku murongo. Ni ukuri pe. Tekereza ejo hawe hazaza, uzajya icyo wimarira, ugire icyo umarira igihugu. Byumvikanye? Ni ubwanyu hakagenda ikosa ngiyewe genda tuzahurira nzakwereka imiryango. Byumvikanye? Cyane. Kagenda muri class. Nse ikibazo. Gasi genda. Ikibazo ariko ngenda. Genda. Ngiye nibanyishora abakobwa. Genda. Nise ko mbona ubirakariyemo. Ntago mbirakariyemo. Ahubwo we nuko ndi kumva ibitekerezo byawe biri hasi. Uzabyicuza. Wapi nawe ntago ari njye. Uzabubwira nawe. Ahubwo gahunda ahubwo se mbwira nzagutema ryari wowe. Njyewe? Yawe ntago ari njye. Nagushaka ko tukarenga se? Osi. Wapi? Nzakuzanira iki se basi? Uzanzanira bombo nari. Ariko narumiwe bombo mani, bombo. Tuze kujya kenshi nye kugurira. Uzayinzanira hanze nibyo nshaka. Hanze? Cyaze urambabaje. Ushaka kunzanira iki? Adam se urambabaje. Ntabwo nanzi ko ibitekerezo byawe bigeze aho ngaho. Numva ushaka kunzanira iki? Ukunda bombo? Big Daddy.